Uzikubita se? Ese man, ubwo ndimo ndazira iki wangegera we? Uze, ndimo ndazira iki? Ndimo ndazira Urimo urazira, urimo urazira kuba ufite Ndimo amafaranga. ndazira iki? Uri kuzira kuba ufite amafaranga. Se ni inshuti yawe se? Njye numvikana nawe. Njye muri Nyine si ni inshuti yawe? Ako mwana, umwana, reka nkubwire, reka noneho nkubwire noneho, sibyo? Vayo hano, ngwino hano, vayo hano. Ndavuze ngo ngwino hano. Ndavuze ngo garuka hano. Urambaza? Eh? Urambaza? Ndavuze ngo ngwino hano, ndagukubita inosho y'umutwe. Ariko wumva, wumvise? Ninkukubita ibuye ry'iniyo nibwo uramenya yuko ko ngenda iseriye. Uragaruka ntugaruka? Ibintu ni bibiri. Ntabwo uzi. Ndakwishe rero wangegera we. Uragaruka ntugaruka? Eh? Ubundi urambaza? Nakubwiye ngo ninkukubita ibuye ry'iniyo nibwo urabimenya. Urambaza icyo ubundi? Vayo hano, ngwino hano. Niko ugira ubwenge cyane? Ntabwo ugira. Eh, wowe niryari nahereye nkwihaniza, nkwihaniza, nkubwira yuko utagomba kureba uriya mukobwa kuriya? Ndese? Eh? Noneho ukagerekaho no kwifata, noneho ukaba waranamurongoye. Ndese njye ntabwo. Ariko rero iki kintu ntakubwiye ngo nimucumite intoki nziza nziza zo mu ngoto nibwo uramenya ko njyewe najya nyina n'imbwa. Uracumita intoki se? Ndi umukobwa wa muginga? Ndagucumita intoki ebyiri z'ingoto. Ntuse nakoze iki wamanya? Wakoze iki wamahero? Anje nawe uzi Jesus. Anje? Waheze? Ngo waheye? Ubu ntabwo uzi chéri wanjye witwa Anje? Inde? Wamahero, ejo bundi bafatira muri gato yawe. Jesus. Arayera, dore arayera. Ingegera z'abahungu ziragwira man. Ugire kubura amafaranga, ugire kugira umunwa wakurenze. Anje se none se reka nkubaze, uwo Anje wawe hari unagiye gukura iwawe? Niba ari na chéri wawe, niba ari n'umugore wawe, ibyo ntabwo bindeba. Hari unakuye iwawe? Kuba nafite amafaranga, sibyo? Wowe ukaba ufite wenda amafaranga, sibyo? Ariko icyambere cyo nundusha iki? Nundusha uburebure, nundusha iki? Wowe icyambere cyo ni uko uri imbwa, sibyo? None ikirenzeho noneho ngiye kukunyukira ahangaha. Nimara kukunyuka nibwo. Nose niba uri marita zari ko bagutaye? Uzikubita se? Ese man, ubwo ndimo ndazira iki wangegera we? Uzongera- Kigali. Uzongera. Uze, ndimo ndazira iki? Eh? Ndimo ndazira Urimo urazira kuba ufite Ndimo amafaranga. ndazira iki? Uri kuzira kuba ufite amafaranga. Umugingara. Eh? Wondusha amafaranga ubundi nkawe ukagerekaho no kuntwara umugore. Mwe bene wanyu njyewe. Wende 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 yindi mwa bene wanyu. Yindi uha bene nyoko se? Eh? Niko wangegera we, sibyo? Ngo nkubwire man. Iki se? Subira hano, wa mbwa we. Nakoroheye, nakoroheye, nakoroheye. Buretse oya none buretse, ariko buretse ako turi mu biki? Urakubita. Ubu nyine buretse, ariko Urakubita n'ibyo wahereye. ko twumvikane. Uzi ko nakora ukakomeza ukamenya. Buretse nyine. Urakubitana. Ko se bigenze bite? Erega buriya tuba tuganiye. Uganira nande? Uganira nande wa muginga? Ntitwaganiraga koko mwana? Njye niba nakoroheye, icyo gikorwa cyawe niba ari icyanjye, iyo ndaya yawe niba yaraje ikaza iwanjye, ndazira iki? Umva nyine, reka mubwire, sibyo? Basi uzamufate nta kibazo, wongere umurongore, ariko sibyo? Ariko ntabwo ibyo bintu ari byo rwose, gufata umuntu w'umugabo mugenzi wawe ukamukubita se nibyo Dore mwana? ngiye kuntu ngize. Eh? Dore kuntu ngize. Ihangane nyine. Dore ukuntu ngize. Ihanga mwana, uri kumora iki? Eh? Urimo uramora iki? Uwanje warabona ko iwawe, uwo musheri wawe harabona ko iwawe. Ngambabarira basi. Ntuse arabona ko Nyine iwawe. mbabarira, nta kibazo. Uri uracyari kunkubita koko mwana? Ntabwo ukubita se bitewe n'ubugoryi bwawe man uba uri kuzana ku muntu. We, ntabwo ari ubugoryi mwana. Nawe ujya ugerageza ariko. Gerageza iki? Se ni inshuti yawe se? Njye numvikana nawe. Njye muri Nyine si kumvikana ni nawe. inshuti yawe? Kumvikana Ako nawe. mwana, umwana, reka nkubwire, reka noneho nkubwire noneho, sibyo? Amabere ya nyoko wa mbwa we.